Kwizera gukiza TV. Kwizera gukiza TV. Ishakiro ry'ubutumwa bwiza. Ntugende udakoze subscribe. Yesu ashimwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Evangeliste Anastase Manizabayi ubasuhuje. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho turarisanga mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Mariko igice cya 10 umurongo wa 46. Niho turi buhere, ndetse no mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cyaho cya 55 umurongo wa 6. Ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Mariko igice cya 10 umurongo wa 46. Umutwe w'amagambo uragira uti: Yesu akiza impumyi yitwa Barutimayo. Nuko bagera i Yeriko. Akiva i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timayo witwaga Barutimayo, umusezi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. Yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari uje, aherako arataka cyane ati: Yesu mwene Dawidi, mbabarira. Abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati: mwene Dawidi, mbabarira. Yesu arahagarara arababwira ati: nimumuhamagare. Bahamagara impumyi barayibwira bati: humura, haguruka, araguhamagara. Nayo ita umwenda wayo, irabaduka, yegera Yesu. Yesu arayibaza ati: urashaka ko nkugirira nte? Iyo mpumyi iramusubiza iti: mwigisha, ndashaka guhumuka. Yesu arayibwira ati: igendere, kwizera kwawe kuragukijije. Uwo mwanya arahumuka, amukurikira mu nzira. Iryo ni ijambo ry'Imana. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya 55:6 haravuga ngo: dushaka Uwiteka akibonwa, tumwambaze akiri bugufi. Dushaka Uwiteka akibonwa, tumwambaze akiri bugufi. Shuti bakundwa, bene data, tugiye kuganira iri jambo ry'Imana. Bibiliya itubwiye umugabo witwa Barutimayo. Uyu Barutimayo yari impumyi. Barutimayo yarasabirizaga, yiberaga iruhande rw'inzira asaba. Umunsi umwe Yesu agera i Yeriko. Uyu Yesu yagendanaga n'abantu benshi batandukanye, harimo abantu baje kugira ngo abahe imigati, harimo intumwa ze, harimo abo yagiriye neza, abo yakirije uburwayi, abo yakirije abana, abo yakirije abagore n'abagabo. Harimo n'abaje kwiyumvira ibya Yesu, ndetse n'abandi baje gushaka impamvu zitandukanye zo kumurega, harimo kumuhimbira ibinyoma. Hari abantu benshi bari bakurikiye Yesu kubw'impamvu nyinshi kandi zitandukanye, ariko Yesu we yaje kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Yesu yaje kugira ngo abantu babone ubugingo buhoraho, kuko Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana 3:16 aravuga ngo: kuko Imana yakunze abari mu isi cyane
byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Urukundo rw'Imana rutagira akagero rutagereranywa rwatumye Imana ubwayo itanga umwana wayo. Imana ishimwe. Imana ihari umwana wayo. Tekereza ko wari ufite umwana umwe w'ikinege ukamwikuraho ukamutanga kugira ngo ajye kuba inshungu y'abandi bantu. Nta mwana w'umuntu wakorera mugenzi we ibi ngibi usibye Imana yonyine yabikoze, itanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo. Imana ishimwe. Yesu yaje kugira ngo abantu bari mu isi bamwizere, nibarangiza kumwizera bakizwe nawe, mu cyimbo cyo gupfa babone ubuzima. Kuko uwanditse yaranditse ngo imibyimba ye niyadukirisha, igihano cyari kuduhesha amahoro cyagiye kuri we. Imibabaro yose Yesu yayishyizeho kugira ngo turonge ubuzima tubeho. Habakuki 3:10 we yaravuze ngo naho imitini itatoha, inzabibu ntizera imbuto, bagahingira ubusa imyelayo, intama zigashira mu biraro, amashyo n'amatungo bigashira mu rugo, nta kabuza ko nakishimira izina ry'Uwiteka, izina ry'Imana, izina ry'Imana Uwiteka agakiza kayo. Imana ishimwe. Haleluya. Bartimayo rero mwene Timayo we yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari gucaho ngaho, arataka cyane. Nagira ngo ubwire ngo agakiza ni ikinege. Agakiza ntabwo ari rusange, ahubwo agakiza ni ikinege. Mu yandi magambo bivuze ngo buri muntu wese akwiriye kwirwanaho. Akwiriye kwirwanaho kuko uyu Bartimayo ntabwo yigeze yita ku muryango avukamo. Ibyo ntabwo yabirebyeho, ahubwo yaravuze ngo agakiza ngiye kubona uyu munsi birasaba ko nanjye ngira sacrifice, birasaba ko nanjye ngira ibitambo runaka namba, birasaba ko nanjye nishakira ku giti cyanjye. Uyu Bartimayo wiberaga iruhande rw'inzira, impamvu ni uko yari atarahura na Yesu. Igihe cyose yasuzuguriwe ni uko yari atarahura na Yesu. Igihe cyose yimwe agaciro ni uko yari atarahura na Yesu. Iyo utarahura na Yesu ngaguhindurira ubuzima, ngaguhindurira amateka, abantu bagufasha uko biboneye. Rimwe na rimwe hari igihe nawe ufata umwanya ukitekerezaho ugasanga ibyo bakuvuga ko kari ukuri. Imana iturengere. Ariko Bartimayo amaze guhura na Yesu, ari iruhande rw'inzira, kuko hari amakuru yari yibitseho. Icyambere ni amakuru yari
afite amakuru kuri Yesu. Reka mbabwire, ijambo ry'Imana ritubwira kuko Pawulo yandikiye Abaroma, yaravuze ngo kwizera kuzanwa no kumva, kandi kumva kukazanwa n'ijambo ry'Imana. Natwe uyu munsi wa none tugira umwete wo kumvira Imana, tugira umwete wo gukomeza ibyo twumvise muri twe, tubizirikane, bitubera akabando, bitubera impamba y'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Uyu Barutimayo yumvise ko Yesu ari bunyuraho, atangira kurira, atangira kuboroga cyane. Mwene data, uyu Barutimayo yararize, Yesu aramwumva. Nawe none uyu munsi waba umunsi wo gukirizwamo, niwo munsi wo kwemererwamo, niwo munsi wo gutabarirwamo, niwo munsi wo kumenyekanishwamo, niwo munsi wo kuzamurirwamo. Barutimayo yatatse ntacyo yitayeho, arataka, ahamagara Imana, kuko yari amaze kumenya ko gukurikira Yesu bisaba gusiga. Hari ibyo dukwiriye gusiga. Kurikira Yesu, ubugugu urabusiga, ubujura urabusiga, ubusinzi urabusiga, ubusambanyi urabusiga, ubuhehesi urabusiga, ubwibone urabusiga, kurobanura k'ubutoni urabusiga. Umva, gukurikira Yesu ni ukugenda wese ntacyo usigaje. Ngo hari umukecuru umwe ari mu isinagoge barimo batura, Yesu nawe yitegereza ukuntu abantu bari kuza gutura. Ngo maze umukecuru umwe ngo yari afite ikuta rimwe, aravuga, aramaramaza mu mutima, aravuga ngo Mwami, dore nje imbere yawe, nkuzaniye iri turo, nta rindi nsigaje inyuma habe namba. None ndakwinginze uryakire Mwami. Ngo Yesu ngo akomeza kubyitegereza, ngabona bamwe barimo baratura ibyabasangutseho. Bamwe baratura iza 500 babitse iza 5, baratura iz'igihumbi babitse iza 2, baratura iza 5 babitse amadolari. Yesu amaze kubyitegereza, gukora iyo observation, haravuga ngo nabarebye mutura, ariko washimishije umutima wanjye. Haleluya! N'uyu mukecuru waje gutura icyo yari afite, naho mwebwe ibyo mwatanze ni ibyabasagutse. Ukurikira Yesu bisaba kugenda wese, bisaba guhaguruka wese, bisaba kugenda ukagenda nta kindi kintu urebyeho. Imana iturengere. Petero yanditse, harandika ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko uyo Mwami agira neza, nimumwegere, niwe buye rizima abubatsi banze, ariko ku Mana ni ibuye ryatoranijwe, kandi iryo buye, haleluya, niryo buye rizakomeza imfuruka. Imana iturengere. Mwene data, nutumbira Yesu uzasa nawe. Yesu niwe banze ryo kwizerwa, ntarindi zina mu isi no mu ijuru abantu twahawe tugomba gukirizwamo usibye izina rya Yesu. Izina rya Yesu niryo riruta ayandi mazina yose. Ndi
andi mazina arahinduka, andi mazina arasaza, andi mazina aribagirana. Ariko izina rya Yesu ni izina ridahinduka, ni izina ridasaza, ni izina ridibagirana. Uko yari ari kera n'uyu munsi niko ari, kandi nikazahora iteka ryose. Imana iturengere, Imana itugirire neza. Barutimayo arahaguruka, arirukanga, hasanga Yesu, kuko Yesu yaramuhamagaye. Maze Barutimayo ajugunya igikoti yari afite, cya kintu cyari cyaramusaziyeho, ya myambaro ishaje. Barutimayo arayita. Iyo umuntu ari muri Yesu Kristo haba ahindutse icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, haba atangiye ubuzima bushyashya. Haleluya! Nawe Yesu araguhamagara. Va muri ubwo businzi, va muri ubwo busambanyi, va muri ubwo bujura, va muri ubwo buhesi, va muri ubwo bwibone, va muri ayo moko, va muri ibyo byaha, muri uwo mwanda. Yesu araguhamagara kugira ngo aguhindurire ubuzima, kugira ngo aguhindurire amateka, kugira ngo aguhindurire izina. Hari amazina mabi wiswe, ariko Yesu araguhamagara muri iki gihe mwene data. Yesu araguhamagara kugira ngo aguhindurire izina. Wawe uri ingumba umaze igihe kinini, ariko sanga Yesu, egera Yesu. Yesu ni umugwaneza. Ubwo yivugiye ngo iki? Ngo yemwe abarushye n'abaremerewe, nimuze aho ndimusange n'abaruhura, ngo kuko noroheje mu mutima, ngo namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Barutimayo asanga Yesu, cya gikoti aragita. Haleluya, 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 haleluya. Arakijugunya, arakijugunya. Haleluya. Natwe nta kintu dukwiriye kwitaho mu gihe Yose aduhamagaye, mu gihe dusanga Yesu. Natwe turasabwa kubaduka tukagenda uwo mwanya. Yesu abaza Barutimayo, haramubaza ngo none urashaka kumugirira hane? Yesu arakubaza muri uyu munsi, niki yagukorera? Urifuza kuri Yesu iki? Urashaka ko Yesu agukorera iki? Barutimayo ndiyavuze ngo ndashaka amazu, ndashaka amamodoka, ndashaka abagore beza, ahubwo yavuze ngo ndashaka kuhumuka. Ese wowe urashaka ko Yesu agukorera iki? Urashaka guhumuka nawe? Ufite amaso ariko ntabwo urimo urareba, kuko uri mu mwijima w'icuraburindi, uri mu byaha. Iyo umuntu ari mu byaha aba ari mu mwijima. Ushobora kwibwira ngo ufite ayo maso abiri, ariko warangije gupfa amaso y'umutima, urahumye. Kandi biravuga ngo rinda umutima wawe kurusha ibintu byose birindwa, kuko ari iby'ubugingo bikomoka. None uri mu byaha, nawe ubwawe waribuze. Va ikuzimu, vibuzimu. Dore Ibintu, va ku giti. Dore umuntu ni kwa Yesu honyine. Dawudi yaravuze ngo bamwe biringira amagare, abandi bakiringira amafarashi, ariko twebweho twiringiye izina ry'Uwiteka Imana yacu. Haleluya! Imana ishimwe. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo worohamye iteka ryose. Nguko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agose abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Kandi hahirwa umuntu wiringira Uwiteka, Uwiteka nakamubera ibyiringiro. Ngo bene uwo nguwo hazabana n'igiti cyatewe uruhande rw'amazi. Imana ishimwe. Iyo izuba ricanye, imizi yacyo ishorera mu mugezi. Imana ishimwe. Bene iki giti ntigitinya igihe amapfa yacaniye. Mwene data rero, ngwino kwa Yesu. Yesu yaramubwiye ngo genda, kwizera kwawe kuragukijije. Iyo wemereye Yesu, haleluya, ibyo Yesu agusaba ukabyemera,
nawe urahumuka, Yesu aragukiza. Ndagira ngo Yesu agufitiye imbabazi, Yesu aracyagukunda, Yesu akwitayeho. Ngwino umusange, ngwino umwegere, Yesu arakumva. Shalom shalom.